Aramutse Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Numva nabyinira Imana, nawe mfasha tubyinire Imana muri iki gitondo. Ndi gufashwa n'ibisirimba, ndi gufashwa no gutarama, kuzura izindi mbaraga, ugataramira Imana, ukongera ukavuga ku ndimi nshya, ukongera ukanezerwa, ukongera ukuzuzwa, ukongera ukumva umwuka wera akakuvana ahandi akakwinjiza ahandi mu bindi birere byo kwiga gusenga. Mu izina rya Yesu amaso agahumuka. Ndakwifuriza ibyo bihe. Zinduka usenge, haguruka usenge, fungura umunwa usenge mu izina rya Yesu Kristo. Reka tubyinire Imana muri aka kadiho. Tamba, haguruka, gira icyo ubwiye Yesu kivuye ibwina mu mutima wawe. Haleluya, haleluya. Yesu namupenda, Yesu namupenda sana. Haleluya. Ay, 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 ay. Amen, amen. Ya, ya, ya. Na, na. Ya, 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 ya. Mimi napenda Yesu sana. Amen, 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 amen. Tamba, tamba. Haleluya. Amena. Imana iturinda. Haleluya. Ucho. Yago. Yago. Hey. Ay, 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 ay. Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndakumva Mana. Yesu icyubahiro ni icyawe. Izina ryawe ni rikuru mu isi yose. Ndahwanye nawe Mwami. Yesu nakupenda. Na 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 na. Yeah, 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 Manuria. Haleluya. Amin, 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 amin. Tamba. Haleluya. Nakupenda Yesu. Amin, amin. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Yo. Urabyina ukumva. Tambira Imana ukumva, ukabwira Imana ya magambo yawe bwite. Ukumva umunezero, wumvisha inyoni ziri kuvuga hanze. Wumva unezerewe urebye akazuba katse, yo wumva umunezero. Haleluya. Imana niyo gushimwa. Amen. Reka dusome muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku wa 5.
aravuga ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye, kandi mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwamumenya. Amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana ahinduka umuntu. Kristo yubahwe, Kristo yamamare, Kristo ashyirwe hejuru, Kristo ni mwiza, Kristo amenyekane, Kristo Yesu wazutse, Kristo wadupfiriye, Kristo watwihaye. Komera Kristo amashyi iki gitondo. Haleluya, haleluya. Kristo inshuti yacu, n'uwo kubyinirwa, n'uwo gutambirwa. Yahozeho, ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo uwo yahoranye n'Imana. Kristo niwe jambo. Haleluya, Kristo niwe jambo, kandi jambo uyu byose byaremwe nawe. Ndetse mu byaremwe, bavuze ngo ndetse mu byaremwe byose nta kitararemwe nawe. Yesu, Yesu ndamukunda. Haleluya, haleluya. Mbere na mbere hariho jambo. Yesu yahozeho kuza mu isi yambaye umubiri kugira ngo abane natwe. Yigira umuntu kugira ngo aducungure, kugira ngo agucungure, kugira ngo ancungure. Ibintu byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Hano haramfasha ngo muri we harimo ubugingo, ubugingo buhoraho. Ubugingo muri we, uwemeye Yesu nk'umwami n'umukiza agira ubugingo buhoraho. Ngo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Haleluya. Niwe mucyo utumurikira, niwe mucyo waje ku isi. Isi yagize umucyo, ibyabaraga bijya muri negatifu Yesu avutse byahise bijya muri pozitifu. Ubu turabajya mu ijuru, ntabwo tukimanuka muri mu. Haleluya, ubuntu bukomeye. Yesu yatubereye umucyo umurika mu mwijima w'icyaha, atuzanira umucyo. Niwe mucyo wacu, ngo uwo mucyo uvira mu mwijima, umwijima w'icyaha. Nagira ngo nkubaze iki gitondo, wumva uri kumwe na Yesu neza? Wumva Yesu akubereye umucyo? Aho nta mwijima, nta kantu kakijima kagisigayemo? Uhawe umwanya wo kuyisuzuma no kugakuramo uyu munsi. Kwatinguye akaduha umucyo, aho twebwe ubuzima bwacu burimo umucyo. Turi kugendera mu mucyo, turi gukorera mu mucyo, turi kuzindukira mu mucyo, turi kuvugira mu mucyo, turi gukora ibyo dukora mu mucyo. Nahacu ho kwireba. Kristo ahabwa icyubahiro. Ngo imbere na mbere hariho jambo. Yesu ntiyadutse, yabayeho kuva kera, yariho. Haleluya, yariho, yahozeho. Ngo kandi yahoranye n'Imana, kandi uyu jambo ni Imana. Yesu niwe jambo ry'Imana. Haleluya. Yigira umuntu abana natwe, yigira umuntu. Haleluya, haleluya. Yigira umuntu Yesu ku bwacu, yigira umuntu umwami, yigira umuntu. Uwo yahoranye n'Imana, ariko asiga byose ku bwacu. Asiga byose, yiyambura icyubahiro, yiyambura ubwiza, yiyambura ibyo yari afite byose, araza ku bwacu. Ndagira ngo nawe ukunde Yesu iki gitondo. Yesu wumva umukunzi, ubwire Yesu ngo ndagukunda, ariko ubimubwire bivuye ku mutima. Ko Yesu yaradukunze, ariko ahora arindiriye ko twamubwira ko tumukunda. Ahora arindiriye ko twakora ibyo akunda. Ahora arindiriye ko twahagarara aho ashaka. Icyampa natwe tugakunda Yesu. Icyampa nawe ukitekereza ukagarukana Yesu muri wowe, ukongera ukamugirira icyizere, ukongera ukamwiringira, ukongera ukamuha byose, ukongera
mutegereza, ukihangana ukamutegereza. Umwami ni mwiza, umwami ntahinduka, ngo nta na kimwe kitaremwe nawe. Umwami ashima, turamushimira, ararema. Elohimu, Imana irema, Imana irema. Mu mazina y'Imana harimo iryitwa Elohimu, Imana irema. Ni Imana ituremera, byose byaremwe nawe. Reka tubwire Yesu uyu munsi ngo Yesu wahozeho, ntago wadutse. Mubwire ngo Yesu, ndazi ko nanjye utamenye ubu ngubu, ahubwo kuva kera natwe uratuzi. Mubwire Yesu, turanze uransobanukiwe, ndi imbere yawe nciye bugufi. Ndagira ngo mvugurure ubushuti bwanjye nawe, kuko wankunze ugasiga byose ukabuza muri iyi si ukampa ubugingo buhoraho. Ndagira ngo mvugurure ubushuti bwanjye nawe, tuvugurure ubushuti bwacu na Yesu. Niho gusenga kwacu kuzagerayo. Tuvugurure imibanire yacu na Yesu, niho gusenga kwacu, kuko turi mu kwezi ko kwiga gusenga, niho bizarushaho. Imibanire yacu na Yesu tuyivugurure, imikoranire yacu nayo tuyivugurure. Tubwire Umwuka ngo tubashishe gukora ibishimisha Yesu. Wadukunda, ibishimisha Yesu, wadutangiye ubugingo bwe kugira ngo natwe tubone ubugingo buhoraho. Umwami ashimwe, umwami ahimbazwe. Reka dusenga Imana. Icyampa uyu munsi tukongera tukisuzuma, tukisakasa kuko tubanye na Yesu. Ibyo biradufasha kurushaho gusenga neza, tudategwa, tutagijinganya, tutagira ubwoba, kubera ko Yesu tuzaba twongeye kuvugurura umubano dufitanye. Nitwe tuwuvugura, Yesu we yarabirangije, yarabitweretse kadukunda. N'uyu munsi amaraso ye turacyayiyuhagiza kugira ngo ibyaha bituveho, ntacyo atadukoreye, ahubwo harageze ngo natwe twereke Yesu ko tumukunda. Biravuga ngo muri inshuti zanjye nimukora icyo mbategeka. Se dukora ibyo Yesu ari kudutegeka, dukora ibyo Yesu ashaka, kugira ngo turusheho kuba umubano wacu, ubushuti bwacu burushaho kumererwa neza, burushaho kugenda neza. Imana idutabare. Yesu turi hano. Yo, haleluya, uri mwiza, wahozeho wowe kuva mbere hose, ndetse n'ibyaremwe byose. Haleluya, niwe wabiremye. Uri umucyo, waje uri umucyo umurika mu mwijima w'icyaha, uduha ubugingo buhoraho. Turagushimiye. Shimwa Yesu, urukundo rwawe rutagira imipaka, rutagira akagero, wagiye utwereka. Yesu ndagushima. Nyemerera uganze uyu mwanya, uganze, tegeka byose birakumvira. Vuga turumva mwami, vuga turumva mwami. Twongeye gusenga ubushuti bwacu nawe mwami. Uyu munsi turabuvuguruye, urukundo rwacu nawe mwami ruvugururwe. Mu maraso yawe Yesu biracyashoboka, mu mbabazi zawe Yesu biracyashoboka. Reka umucyo wawe wongere uve mu buzima bwacu, umucyo tubashe gukiranuka, tubashe kugenda dukora ibyo ushaka. Tubashe uyu munsi, buri saha y'uyu munsi, kongera kwibuka ko tugufite nk'inshuti, ko tugufite, ko watwihaye ukaduha ubugingo buhoraho. Haleluya. Kandi kutuzi kuva kera, kutuzi, watumenye ndetse utumenya n'amazina, kutwitayeho. Yesu ndagushimiye, ndagushimiye kari wowe uturinda ku manywa na nijoro. Yesu ndagushimiye ku mwijima w'icyaha wari mu buzima bwacu, wagiye uwuhinda. Oh, haleluya, haleluya. Ijambo ryawe rikirukana umwijima, ugahagarara ukirukana umwijima mwami, maze tukagenda dukiranuka, tukagenda dushaka mu maso hawe. Nyemera turushaho kugushaka mwami, turushaho gukora ibyo ukunda. Uyu munsi twongere twitekerezeho, twongere twisuzume, twongere twivugurure by'ukuri mu izina rya Yesu. Ndagushima Mana, ndagushima Mana ko waduhaye Yesu. Ndagushima Yesu, uriho kutubereye umucyo. Ndagushimira ko ari wowe udufasha tukongera kwihana, tukongera tukavugurura umubano wacu n'Imana. Haleluya. Yesu ndagukunda, ndagukunda Yesu, niwe wankunze mbere, nanjye ndagukunda Yesu, ndagukunda. Warabinyeretse Golgotha, nanjye ndagukunda Yesu. Uganze uyu munsi, utegeke uyu munsi
umubano wanjye nawe uvugururwe, urukundo rwanjye nawe Yesu, ubushuti bwanjye nawe buvugururwe, mbashe gukora ibyo ushaka, mbashe gukora ibyo ushima, mbashe kukunezeza aho nzaba ndi hose, aho ndi bujye hose, mu byo ndi bukore byose, kubw'icyubahiro cyawe Mwami. Urakoze Yesu ko waje mu isi, urakoze Yesu Kristo ko ari wowe wihinduye umuntu kugira ngo uzubane nanjye, kugira ngo uncungure, kugira ngo umpeshe ubugingo, kugira ngo ngarure mu rugo kwa data. Icyaha cyari cyaradukuye mu rugo, ariko ndagushimira Yesu ko wabyemeye. Icyubahiro kibi cyawe none n'ibihe bidashira. Amen. Yesu arakoze. Shalom shalom. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.